ibiganiro ngo bwaba mwarabigiranye yewe murana tubwira kuri Olivier Kwizera umuzamu nawe wakinaga mu ikipe ya Gasogi ibintu ejo byire byihari umwanya munini cyane ku bakunzi ba Ruhago bavuga ko kabara akazi gakomeye umukoze ariko none kuri Gasogi ntibabivugeho rumwe bakanabinyomoza president bihagaze gute Murakoze cyane kuri icyo kibazo mumbajije ku kibazo cy'umutoza Gibu Kasa kuko ejo nabonye amakuru akwirakwira ahantu henshi yuko yaba yasinye muri Rayon Sports icyambere navuga ni uko Gibu Kasa ni umutoza mwiza ni umutoza twubaha ni umutoza ukiri ufite mentalite ya football moderne ariko ni umutoza Rayon Sports itarasinyisha cyangwa se itaraganira nawe gusa twemera yuko ari umutoza mwiza kandi ko bishobotse rwose habaye ibiganiro byiza hari icyo tugezeho tubonye koko tumukeneye tubonye ko yagira icyo afasha Rayon Sports twamwegera tukamuganiriza ariko kugera iyi saha tuvugana ntago turaganira na Gibu Kasa ku bijyanye n'uko yaza muri Rayon Sports ariko tubona ko ari umutoza mwiza kandi n'umutoza twubaha haba n'ikijyanye iyo gahunda nubwo mutaragira wenda mwaba muyifite yo kuzamuganiriza kugira ngo tumenye ko wenda nibi byaba byaravuzwe byaba bifite aho bihurira n'ukuri navuga yuko ari umutoza twubaha kandi ari umutoza mwiza iyo amaze kubonamo umuntu rero ibyo bintu bibiri ntiwavuga yuko no kuba mwaganira ariko icyo nahamya ni uko tutaratangira ibyo biganiro ariko byibura ni Stenkonch twubaha uri w'umuhanga mwiza twabonye ariko ntago bivuze yuko twamuganirije turacyamukurikirana turacyareba ibye afite amasezerano mu yindi ekipe ya Gasogi United numva yuko rero ibyo byose abantu babirebaho ariko kugera iyi saha ntago turabonana nawe cyangwa tugira ibiganiro twagirana ibyo kuba twamuzana mu ikipe ya Rayon Sports hanyuma ku bijyanye na bariya bakinnyi rero ku bakinnyi nabo navuga ko ari abakinnyi beza niba mubizi neza navuga ko umukinnyi Olivier Kwizera ni umwe mu bakinnyi beza muri iki gihugu mu izamu ni umukinnyi ekipe yose yakwifuza kuba nawe twaganira birashoboka cyane ko ari umukinnyi uri free udafite ekipe kuba rero abantu bamwegera bakaganira birashoboka cyane iyo muvuga ko ari free president muri Gasogi bo ntibabyemera gutyo bavuga ko hari amasezerano n'amafaranga abafitiye hari amasezerano hari imbanziriza mushinga bagiranye ku masezerano yabo mashya nyuma yo kwatandatu amezi atandatu arangiye icyo twabonye wenda ntabwo twakita amasezerano nk'uko mubivuga nta nubwo ari imbanziriza mushinga nk'uko mubivuga ni umuntu wafashaga undi mu gihe twari mu kibazo cyari gikomereye isi cya COVID muha amafaranga bumvikana ko hari icyo azamukorera mu gihe runaka bakagira ibyo baganiraho kuba rero naza nkaguha amafaranga nkubwira ko hari ibyo tuzaganiraho ntabwo bivuze amasezerano kuko amasezerano agira detaye nyinshi agira igihe cy'amasezerano akagira amafaranga umuntu azajya ahembwa amafaranga ya rokiritema niyo mwarabibonye nta mafaranga ya rokiritema yanditsemo nta details inyuranye za kontra icyo umuntu azakora ese bamurokise kugira ngo azajye wenda arindira Gasogi bamurokise se kugira ngo azajye abe umucuruzi wa Gasogi cyangwa umunyamakuru kuri radio zabo ntago ari ari amasezerano ni umuntu wahaye indi amafaranga kandi ibyo ntago bituma umuntu afata undi bugwate umuntu ntago yafatwa bugwate kubera yuko baguhaye amafaranga ku bwanjye rero mbona nta kibazo na kimwe kuba twaganira na Kwizera Olivier kandi ni umuzamu mwiza duhamya ko akwiriye ekipe nziza ibyo rero nabyo turakomeza kubikurikirana kugira ngo turebe yuko uwo muzamu nawe twamuganiriza tukaba twamubona mu ekipe kuko tumukunda ibiganiro rero bigeze he yaba yaramaze gusinya
Ibyo gusinya cyangwa kudasinya byo ntacyo nabitangaza aka kanya, ariko icyo nabwira abakunzi ba Rayon Sports nuko 99.9% uriya muzamu mwiza agomba kuzaba ari mu ikipe nziza muri sezita ha y'umwaka 2021. Mwiteguye gute rero kuzakemura ikibazo Gasogi, kuko mukandi twavuganye na president Gasogi avuga ko umukinnyi wabo natagaruka baziyambaza bazabigira penal mu nzego nyine z'ubutabera zisanzwe cyari niza sport bazamujyaramo. Izimanza mugiye kwishoramo na Gasogi ntabwo zibateye impungenge president? Urete no kudutera impungenge ntago Rayon Sports iri ku rwego rwo kuba yagira ikiganira na Gasogi. Impamvu nkubwira gutyo, burya ikipe yari inkuru ni nacyo kirimo kwica umupira wacu. Ikipe yari inkuru iba ari inkuru n'izindi tuba tuzuba kuko tuba tugomba gukina, ariko Rayon Sports ntabwo iri ku rwego rwa Gasogi. Numvise mu minsi ishize yaragerageje cyane gusuzugura Rayon Sports, kuyituka, gutuka ubuyobozi bwayo, kuvuga amagambo atari meza, no kugeraho umuyobozi wa ekipe imwe ajya kweguza undi muyobozi w'indi ekipe. Ibyo byose twarabyumvise, nta n'ikintu twabivuzeho kubera yuko twabifataga nk'ubufariseri cyangwa se kwivugira. Umuntu rero ntiwamubuza kwivugira. Igihugu cyacu murazi kigira freedom of speech, buri wese avuga icyo ashaka n'uko abishaka. Ntago twabitinze nka Rayon Sports, kandi twe ntago dukora umwuga w'itangazamakuru, twe dukora umwuga w'umupira w'amaguru. Ibyacu rero tuzajya tubigaragariza mu kibuga no mu bakinnyi. Ntago twabitinzeho cyane, nta n'urubanza rwabaho hagati ya Gasogi na Rayon Sports, kuko ni ibintu bibiri bitandukanye rwose bitagira uretse mu kibuga, nta handi hantu twahurira na Gasogi. Perezida wabyumva gutya yakumva ko wenda ari ukwishongora cyane nkare y'ubushongore n'ubukaka, wenda nanjye ntabwo nshaka kubitinda, ariko wenda ntago ari nuko wenda media namwe mugira uko mubigenza, ariko miliyariti ntago ari kwishongora, miliyariti ntago Palmarès za Rayon Sports. Buryo umupira urangwa n'ibikorwa, ukarangwa no mu kibuga, ukarangwa n'ibyo wakuye muri uwo mupira. Izo Palmarès rero nizo nyine ziranga umuntu, nizo zimuha iyo Palmarès, nizo zimuha icyo gitinyiro n'ubwo gukaka. Rayon Sports rero ifite ubukaka rwose, ni ibintu byakorewe n'abasokuru bacu, turabisanga kandi tuzagumya no kubisigasira no kubyubahiriza. Rayon Sports rero ni ikipe nini, tutajyaho rwose ngo tuvugeho byinshi na Gasogi. Gasogi ni ikipe twubaha, ni ikipe dukunda, ariko ubuyobozi bwabo bagabanye kuba muri media bajye mu kibuga, niho umupira ukinirwa, ntabwo umupira ukinirwa mu itangazamakuru. Birumvikana bwana Sadate, wenda haba hari inyuma y'aka y'ibi bibaye Gasogi iravuga ibyayo namwe mukavuga ibi, umuntu avuga ko hari ibibazo bihari byihari hagati y'ubuyobozi bwa Rayon Sports n'ubuyobozi bwa Gasogi, kuko na Gasogi nayo ubuyobozi bwayo nabwo buravuga ko iyo nyine bose urumva ko muravuga gutyo, nabo bavuga kuriya, haba hari ibibazo byabihari hagati y'impande zombi. Reka tubyekwesise neza, nta kibazo Rayon Sports ishobora kugirana na Gasogi na rimwe, kuko Gasogi ntiyakura umukinnyi muri Rayon Sports, ariko Rayon Sports uwo yashaka wese muri Gasogi yamujyana. Icyo niya ekipe nyine biruta indi, niko bigenda. Uhamagaye umukinnyi wo muri Gasogi ukamubwira yuko ahawe amahirwe yo kuza gukina muri Rayon Sports, yabyakira na yombi, ndetse yanabisaba yuko Gasogi murekura kugira ngo aze gukina mu ekipe nyine na Rayon Sports. Urumva rero ni ibintu bibiri bitandukanye. Nta kibazo tubona twagirana na Gasogi, ntitunganya Palmarès, ntitunganya ibigwi, nta hantu na hamwe Rayon Sports yakagombye guhurira na Gasogi. Nuko gusa ikigaragara hari umuntu yiyoboye ushaka kurya hiti cyangwa se kumenyekana, akabicisha mu itangazamakuru kugira ngo avuge iyo ekipe nyine ikomeye. Iyo ikomeye hari ushaka kubyuririraho. Twe ibyo avuga rero nibyo nako nibyo avuga, naye ngiye kuvuga ngo nibyo akora, ibyo akora byo nta nibyo tubona. Ibyo avuga rero ikipe ikizamuka ikaza ikiyubaka kuriya ikihagarara kuriya ikipe ikizamuka nyiki yatwaye igikombe yaje muri top 4 ingiye simbona uretse nyine yuko yamamajwe cyane, ibyo byo turabyemera, ariko nta kintu na kimwe se twakwicara tukaganira ku bikombe twarwaniye, twakwicara tukaganira se ku
kuki se ngiye hari ikintu na burya dushaka kwicana ape ikatubwira ngo twaba twa ibikome tuti natwe twarabitwaye ikavuga ngo twagiye muri Afrika natwe tuti twagiyeyo ibyo biganiro bikagira ifatiro ariko se ikipe iyo mu kicyo cya kabiri wenda tutanize ko no umwaka izaguma muri iki cya mbere ngo koko twaje ku nta kintu kinini twayivuga mu byukuri nta uretse gusa kudutuka kubyuka kuko afite media nziza cyangwa afite iyo media agafata iryo jambo akavuga ibyo yishakiye nanasaba ba Rayon Sports ko bitabarangaza ahubwo dukomeze twibakire ekipe yacu umukinnyi mwiza dushaka ubu ngubu turi capable yo kumugura naho yaba ari muri gasogi cyangwa na n'ahandi twababwira bakamuduha mbona nta kibazo rwose ikipe yacu ifite ni nacyo cyangombwa kurusha yuko twakwirwa duteyana amagambo n'umuntu wirwa dutuka umaze ukwezi kwese nta kindi kiganiro akora kuri ikiganiro kuri ekipe yacu gusa icyo namubwira nuko Rayon Sports ni brand nini yakagombye kuyubaha nkuko natwe tumwubaha mu kwezi kose amaze adutuka twe nta mwanya twabiboneye nta n'uwo twabibonera gusa tumusaba ngo niba koko ari umufutubare naze tuzajye mu kibuga ibibazo bizakimukira mu kibuga yakine shampiyona akine ashaka ibikombe ajya abona n'ibyo avuga ubu ngubu se aravuga iki ko umuntu utagira igikombe se yavuga iki muri football mu gusoza preza mutubwire icyo ibyamuhagira bigeze abariyo bose bari bazi iki kintu waruvuze gahunda yo kwibaka ngo umukinnyi mushaka wese muramubona ni byiza cyane ni nkuru nziza kubariyo ibyamuhagira bigeze muri Rayon Sports reka mvuge yuko dusigaje Rocrite Megiri gusa harimo niyo ya muhajiri indi ntago nyivuga ariko iyo ya muhajiri irimo twaraganiriye twaka umwanya wo kugira ibyo bashyira ku murongo muhajiri rero nk'umukinnyi dukunda kandi twubaha ibiganiro byose byararangiye hasigaye gusa yuko atunganya bimwe mu byo agomba gutunganya haba muri ekipe yavuyemo haba mu bindi biganiro yarimo kugirana n'abandi ibyo byose rero nama yo kubishyira ku murongo twifuza yuko ubururu n'umweru azabwambara mufite icyizere yuko azambara ubururu n'umweru muri sezi itaha ega icyizere cya Rayon Sports gishingiye ko yubatse ntabwo Rayon Sports yashaka umukinnyi rwose uri hano mu Rwanda ngo ibe yamubura ntabwo rero muhajiri yakwanga gukinira Rayon Sports afite ubwo bushake na Rayon Sports ifite ubwo bushobozi bwo kuba yatunga muhajiri muri ekipe y'ubururu n'umweru so icyizere rwose navuga yuko gihari wenda nuko ibintu biba bitararangira ariko navuga ko icyizere gihari urakoze cyane bwana Munyakazi Sadat president w'ikipe ya Rayon Sports kuri iki kiganiro tugeranye mukomeze kugira umunsi mwiza murakoze